Njyewe Imana irankunda. Ahubwo ko wagira ngo ni mayibo. Akareka. Mwese wanshakaga hiki? None se urumva ko nabura icyo mushakaho koko? Kingira nyine nyumve. Amakuru wabima? Meza. Ese ko numvishe papa ari kwitotomba ngo wagiye i Kigali, none nkaba nkubona uri inaha, uri umuzimu cyangwa? Ababyeyi wa mugabo nawe narahunze rwa rusaku rwo mu rugo, babara ababyeyi, ariko habe mu rugo iwanjye naho nasanze hari urusaku rurenze urwo mu rugo pe. None Kigali byaragucanze? Sha byaranze, Kigali haba umuntu yiziritse, yewe birananiye. Numvaga amakuru ngo wagiye i Kigali, avuga ati se none nunguwe no kukubona aha ngaha kandi naraye mbyumvishe ku mugoroba. Sha naje ejo ariko harananiye pe. Ubu nigarukiye muri rwa rusaku rwo mu rugo nyine, nawe uraruzi. Ni ku miguruko nyine. Njye nagahereye nshaka amakuru, nibwo bwa mbere na mbere nakumva amakuru anciye umutwe neza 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 neza. Njyewe umukobwa nakunze bifate bambwire ngo yagiye Kigali. Si ibyo bintu nabyumva gute koko? Byangora kubyumva we, bitaba ari byo, bitaba ari byo. Byangora cyane, byapfumwa noneho nkafata n'ingoma nkahwitura karitsiye yose ikumva ko mbabaye. Ntabwo bibaho se najya Kigali, ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. N'iwabo ndaje ndagerayo mbanze mbabaze numve ukuntu bimeze. Ariko hagiye umuntu ubimbwiye yaba ari kumbeshya, ntabwo ibi bintu nabyemera ko ari byo. Nuko yararebye abona abahungu b'ikaritsiye bose turi amabweja, ahitamo kujya i Kigali koko. Ibi bintu ni byo koko? Numvishe papa, cyokoza papa wawe nubwo akwanga, ariko urundi ruhande aragukunda, kuko ejo bundi babivuzeho mu nama numva arakugarukiye, bavuga ati umuhungu wanjye ntacyo atwaye, ariko ubu ngubu Nagiye mu rugo ntacyo nari ntwaye pe, ariko ni amatiku yawe, ariko nanjye ko hari amagare ugiye kuvuga, nanjye burya naserutse Kigali aribyo ndi guhunga. Ahubwo nibyo nari ngiye kukubwira. Burya bya bindi burya byarakomeye cyane. Ejo bundi baravuze ati nubwo yagiye Kigali asize kesi, numva bari kubiteraho komenti, ariko njyewe nanjye ubu ngubu ntabwo nuje, rya gare twibye Sipiriyani byakaze byakomeye. Nanjye icyo gihe byahise bwakeye banzindukira, ahubwo se ntabwo bakugezeho? Nawe ubu ngubu bangezeho. Njyewe se mbyuka mpita ncomoka. Nawe mfite gahunda nanjye ubu yo kwigira i Kigali, none ndumva byakomeye ari habi. Aho Kigali ni habi. Baba wiwe, none se aho umuntu yiziritse. Umuntu arabigenza atera. Cyane ukwemera nyine ubuzima bwe. Cyane mbe ngiye. Ariko ugende wigengeseye, harya wahura na mutekano wepfa akaba arakuyoye. Byihorere. Nawe Nanjye ugende umuhungu muto. wigengeseye, urabureba. Nanjye ndi umuhungu muto. Noneho Imana, njyewe Imana irankunda. Amata yabyaye amavuta erega. Niwe nahura nawe. Uvuye mu biki se? Mazi ya rigori za Kigali yaranyishe rwose. Yarakwishe se kubera iki? Uneza ni wowe? Njyewe se uranzi? Njyewe ntabwo nkuzi. Uranyibagiwe? Ahubwo ko wagira ngo ni mayibo. Akareka. Mwese wanshakaga hiki? None se urumva ko nabura icyo mushakaho koko? Kingira nyine nyumve. Kingira nyumve. Hajya akazina kawe ni akahe? Akazina kanjye se kugashakira iki? Ko numva unyakanye kareza. Akazina kanjye ntacyo uri kugashakira. Aba we. Urankatiye neza neza. Njyewe ntabwo njya nkundana na mayibo nkamwe, ntabwo nakwigerera, mfite umuhungu w'umusirimu, reba ubukweto kaba kambaye, ubusengeri bwakaboreyeho umwenda. Reka mubwire wa muhungu we, ntabwo nakwigereranya. Komeza no mu mayibobo bwawe. Neza uragiye neza neza. Oya, komezanya no mu mayibobo bwawe. Ariko nari nkukunzeho gake. Oya, komeza. Imana naroshye pe. Amagari ngo ni njyewe, ingurube ngo ni njyewe. None na kariya gakobwa kareshya kuriya karankatiye ubu se koko. Habimana narushye pe. Birambabaje, iriya mayibobo koko irifashe, birambabaje, iriya mayibobo irifashe iza kundeba ngo nuko ibonye tureshya. Ntabwo njyewe nakomeza kugumana n'iriya mayibobo, iriya mayibobo ntayo nzi. Aha, ariko muri ubu butaha numvise bavuga ngo araniba. Numvaga se ari kubivuga ariko. Vipi? Umeze neza? Sha rero kirya gihe igihe navaga kureba umurima harya muri ka karere k'iwacu, nibagiwe n'ukuntu kitwa. Navuyeyo naniwe ku buryo utabyumva. Ariko nawe uransetsa gusa. Ubu se aka kanya muhise munkumbura? Hanyuma ndi gushaka ukuntu nateganya kugira ngo ngaruke muri iyi minsi, ndebe ko nabona n'utundi. Ziriya karitsiye zanyu nabonye ari sawa kabisa. Ndaje nzagaruka vuba bidatinze, mbanze ndebe ko naruhura ubwonko, mbanze noroganize n'ibindi ko nabishyira ku murongo, hanyuma ubu naretera n'akandi. Rega nawe nubwo utaba umushoramari, rega nawe wabishobora, ntabwo biriya ari ibintu birenze cyane. Sawa bayi, ngaho reka nkoreke akazi keza, sibyo? Tuzasubira. Nanjye imwe nkahura nazo. Nk'uriya muntu koko ambwira ngo ni dukundane, asakuriye ninde?